Bavandimwe mugira amahoro n'ibyishimo, turabona umwaka mushya wa 2025 uje imbere yacu nk'inzira nshya, urufunguzo rwo kubaka ubuzima bushya, kwitangira intego no guhindura byinshi mu buzima bwacu. Abantu benshi mu isi barareba uko bashobora kubyaza umusaruro uwo mwaka, ariko hari ibintu bimwe na bimwe abantu bagomba kuzirikana kugira ngo umwaka wabo wa 2025 uzababere mwiza kandi uzaba umwaka w'amahirwe, uburumbuke ndetse n'ubuzima bwiza. Uyu munsi turi hano kugira ngo twige uko wakwitegura neza umwaka wa 2025 duhereye ku bitekerezo by'ingenzi, imigenzo myiza ndetse n'intambwe nziza wabaho kugira ngo wubake umwaka wawe ku ntego zifatika. Ufite amahirwe menshi kandi ukorere hamwe n'abandi kugira ngo ugere ku byo wifuza. Igice cya mbere: kumenya intego zawe, gukora igenzura ry'umwaka ushize. Mu gutangira gutegura umwaka mushya, kimwe mu bintu by'ingenzi ni ugufata umwanya ukareba ibyo umaze kugeraho mu mwaka ushize, ni ryari wageze ku ntego zawe, cyangwa ukaba warazisangamo waragiye uhura n'imbogamizi zitandukanye muri uriya mwaka ushize. Kuri buri wese intego zishobora kuba zitandukanye, ariko ishingiro ni rimwe: gushyiraho imirongo ngenderwaho y'umwaka mushya, ukamenya ibyo ushaka kugeraho ndetse no kwitegura neza kugira ngo bizabashe kugerwaho muri uriya mwaka. Mu gutegura neza umwaka wa 2025 n'ibyo wifuza kugeraho, reka twibaze ibi bibazo: ni iyihe ntego nshya nshaka kugeraho muri uyu mwaka? Ni ibihe byangombwa kugira ngo nzabashe kubigeraho? Ni ikihe kintu kimwe nakora mu mwaka wa 2025 gishobora guhindura ubuzima bwanjye mu buryo bukomeye? Izi ni zimwe mu mbogamizi zagufasha gutegura intego zifatika kandi zishobora kugufasha gukora impinduka nziza mu buzima bwawe. Igice cya kabiri: gukora igenamigambi, gutegura ibyo ugomba gukora. Ubu umaze kumenya intego zawe, igikurikiraho ni ugukora igenamigambi ryuzuye. Aha ni ngombwa kugira ngo gahunda zifatika zikwemerera gukora ibikorwa bikwiriye kandi byiza ku ntego zawe. Gahunda nziza igizwe n'imirimo, igihe n'ibikorwa byihutirwa kugira ngo ubashe kugera ku byo wifuza. Mu gutegura umwaka wa 2025 ntabwo ari byiza gusa kuba ufite intego, ahubwo ni ngombwa gukoresha uburyo bwagutse kugira ngo ubashe kugera ku byo wifuza. Dore ibintu by'ingenzi byagufasha. Icya mbere: gushyiraho umunsi n'igihe cyo gukora buri gikorwa. Gushyiraho gahunda ya buri munsi izagufasha gukora mu murongo kandi umwaka wawe uzagenda neza. Ikintu cya kabiri ugomba gukora: kwiga no kwiteza imbere. Gukora imyitozo, kwiga amasomo mashya cyangwa kwihugura mu by'akazi cyangwa ubumenyi bwihariye uzabasha kwiteza imbere. Dore ikindi wakora: kwita ku buzima bwiza. Gufata umwanya wo gukora imyitozo ngororamubiri, kurya neza no kubungabunga ubuzima bwawe bizagufasha kugira imbaraga zo guhangana n'ibizakugaragaraho cyangwa se n'ibintu byose uzagenda uhura nabyo muri uriya mwaka. Igice cya gatatu: kunoza umubano n'abandi, kwagura ubumwe n'ubucuti. Nubwo intego zawe zikomeye, ugomba no kugira ubushobozi bwo kwita ku bandi. Ibi bintu ni ngombwa kugira ngo uzagere muri uno mwaka uri kubona inshuti zawe uzifite, abavandimwe bafite. Ubumwe n'ubucuti ni bimwe mu bintu bizagufasha kugera ku ntego zawe. Nubwo intego za buri wese ziba zifatika, ni ngombwa kumva ko tugomba kugera ku byo dushaka twifatanyije n'abandi, cyane cyane mu gihe cy'umwaka mushya. Muri 2025 ugomba guteza imbere umubano mwiza n'abakunzi bawe, inshuti zawe ndetse n'umuryango wawe. Ubumwe n'ubufatanye ni iby'agaciro, kandi kugirana umubano mwiza n'abandi bizatuma ugira ubushobozi bwo guhangana n'ibizakugaragaraho cyangwa se n'imbogamizi uzagenda uhura nazo. Urebye kandi abantu benshi bafatanya kugera ku ntego zabo muri ubwo bufatanye, kandi bizagufasha kubona amahirwe menshi. Igice cya kane: kwita ku mitekerereze yawe cyangwa se gushaka uburumbuke bw'umutima. Mu gutegura umwaka wa 2025 ni ngombwa ko utibagirwa kandi ko ugaragaza ishema ry'umutima wawe. Kwita ku mutima wawe ni ingenzi. Ugomba kwigisha umutima wawe kugendera ku byiza, kuba umunyamahoro no kubaho wumva ko uri mu nzira igana ku bintu byiza. Gutegura umwaka wa 2025 bisaba kurushaho kugira imyumvire myiza, ukwemera no kwihangana mu byo ukora byose. Ntugomba kuba mu bihe byo kwitekerezaho gusa, ahubwo ushobora no kwishimira ibyiza mu buzima, byaba ibito cyangwa ibikomeye. Birashoboka ko 2025 iba umwaka ugira ibibazo, ariko igihe cyose wita ku mitekerereze yawe n'imyitwarire
bizakorohera guhangana n'ibyo uzahura nabyo. Igice cya gatanu, gukora buhoro buhoro cyangwa se kugenda wemera impinduka, kuko impinduka ni ikintu kitazigera kibura muri ubu buzima. Ibintu byose bihora bihinduka. Benshi mu bantu bafite impungenge n'ubwoba bwo guhindura ubuzima bwabo mu mwaka mushya. Gusa impinduka ni ingenzi kugira ngo umwaka wawe ubashe kuba mwiza. Ushobora guhindura imirimo yawe, imibanire yawe ndetse n'ubuzima bwawe bwite. Kwemera impinduka, gukorana umurava no kugira ubushake bwo kugera ku byo wifuza nibyo bizatuma 2025 iba umwaka mwiza. Umwanzuro cyangwa se tugana ku musozo, gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje. Anga ni ikintu cy'ingenzi. Ibyo umara kwiyemeza byose uzakora muri uyu mwaka ugomba kwitegura kubishyira mu bikorwa. Intego zose waba warashyizeho, gahunda zose waba warakoze n'uburyo bwo guhangana n'ibibazo bizagenda bigufasha kugera ku ntego yawe mu mwaka wa 2025. Nta mpamvu yo kubura amahirwe. Wowe ugomba guha agaciro ibyo wifuza kugeraho. Ni wowe utuma umwaka wawe uva ku ntego ukagera mu byiza, cyangwa se tugomba kuva mu ntego tukazagera ku bikorwa. Kugira ngo 2025 ube umwaka mwiza, ugomba kwigira ku byabaye mu myaka yashize, ushyira imbere ibikorwa bihamye, kubana n'abantu bakugira inama no kumenya ko impinduka zitazigera zizana imbaraga nyinshi. Kora neza, ugira amahirwe mu mwaka mushya wa 2025. Wibuke gukora subscribe aho hasi, ukande no kuri like cyangwa se ukande kuri dislike bitewe n'ukuntu ino video wayikunze cyangwa utayikunze. Uduhereze n'igitekerezo cyawe, tugira inama se twebwe urabona twakora iki kugira ngo umwaka wa 2025 uzabashe kuba umwaka w'amahirwe, umwaka tuzagera ku ntego zacu z'ubuzima. Ciao ciao.